Kabuze sha aka. Oh, yego sha. Ye aka ndebe. Ntabona riri kwaka. Yego sha. Yego, ndi kubonamo wa mukobwa. Ye, ni wowe uko. Ubu rero ngiye kuyobora isi yose, nta muntu n'umwe ubaho uzongera kunyoborana ubwami. Umuntu wese ndahita mutwigiza, ndamuteka hasi. Nyagasani. Wabonye do ataka rero. Ataka iki? Ataka. Iki nyine? Twe turi kuvuga iki icupa ntubonye so ingabo ntumye uko bayigenje ataka nawe nyine ugaragaza imbaraga None zawe. urashaka nanjye mbe kuri? Ube kuriya se urahitamo rero, njye nkwice cyangwa se ujye kuzana icupa. Genda rero, gira vuba uze urizanye kandi. Wibeshye uze utarizanye, irukanka. Urabona yangegera do irirukanka irancitse, ubu nzayifatira nzayisobanya amaguru n'amara nzayasobanya. Do abonye ko yirukanse, wamubonye iriya ntanga biyirimo, aho nzayifatira rero ni ako kanya. Nizere ariko yuko ningutuma urarizana, nizere ko ningutuma urarizana, urarizana wowe ningutuma cyangwa ntabwo urizana. Hariya. Dore ya yindi bayi wabonye ibyo wayikoreye, none undi dore arirukanka, urarizana cyangwa ntabwo urizana? Nawe se urashaka ko njya gupfa? Nkice cyangwa urarizana? None se wase tukajyana twese bakatwica? Tujyane uwa babiri. Nta kibazo, tujyane uwa babiri. Gusa niwe uri bwatake gusa. Ufite ubwoba nkwice? Urataka wenyine. Ufite ubwoba nkwice? Oya oya. Oya, nta by'ubwoba. Tugeze ngo Njyewe nzi kwataka. Tugende. Mwebwe bimeze bite mu ishyamba ryanjye ko mbona mutembera mwikatisa? Byiza, ni byiza rwose. Muri kujya hehe se n'udupapuro mu ntoki? Twebwe hari umuntu uri gushaka, tugiye kureba ushyire muri butike. Umuntu yakoze iki se? Oya, nta kintu, nta kibazo. Turashaka umwami Ngarambe, turamushakira mu iri shyamba. Iri shyamba se amakuru yaryo murayazi? Oya. Ntabwo tuyazi, mwayatubwiye. Iri shyamba ni iryanjye. Kuva ryari se? Kuva ryari? Ahubwo munkeneye kumenya mwe mwarigezemo ryari. Ubu ko ari ubwami bwanjye. Turimazemo iminsi dushaka Ngarambe. Muyimazemo iminsi, njye nimazemo imyaka. Ubu rero ahubwo tubwire uri mu ntoki uje udutangira mu nzira utubaza ibyo ngibyo. Akantu k'imisoro se yo mwarakibutse? Y'imisoro se kandi ibyo bije. Ishyamba ryanjye mugomba kurisorera. Mu buhe buryo se? Ubu ni ubwami bwanjye, yewe muraza mutembera rega, yewe mwafatanye mufite ukuri. Yewe widukeneye amabwiriza y'iri shyamba. Umva reka nkubwire. Twebwe dufite amakuru y'uko muzehe Ngarambe aba muri iri shyamba. Ayo makuru mwayahawe nande? Twebwe dufite intasi yabaga muri iri shyamba kera. Iyo ntasi ahubwo ndayishaka. Nkahita nyica neza neza neza. Njye mu bwami bwanjye ari ukuvuga ngo afitemo abagambanyi. Oya reka nkubwire. Naganiraga rwose intasi. Oya ntabwo waganira. Ntayo rwose. None mwabwiye n'iki ko muzehe Ngarambe abamo hano? Natwe neza neza. Ubu bwami n'ubwanjye n'igisirikare cyanjye. Ntabwo twari tubizi mu byo tuba. Ubundi ayo magambo yanyu ntabwo nshaka kuvuga. None se wakubaza wenda ibintu tukabyihorera. Mbaza twumve ibyo mbaza. Twebwe icyo twashakaga ngo utuyobore. Ese uwo muntu witwa Ngarambe nkawe nyiri ishyamba urimazemo n'igihe kinini, nta kuntu watuyobora ukatubwira nk'ahantu yaba aherereye, k'amakuru waba uyafite wenda wowe? Keretse ahubwo nanjye uwo mwami mubonye. Nawe se uramushaka? Nkamwisha ahubwo nta nubwo agiye mushakira amahoro. Ndumva ntacyo yadufasha. Ngo mbayobore ngo Ntacyo kuri Ngarambe. yadufasha, aho kugira ngo tujyane nawe. Ngo yari umwami. Twasubira inyuma. Ese buriya bwamu weho Ariko noneho- inshuro naburwaniye mbushaka. None se ntabwo twarenga ku mategeko twahawe n'ibwami? Batubwiye yuko tuzataha ari uko muzehe Ngarambe tumubonye. Bigenza bite? Ese ni muntu ki kandi? Ayo, ndapfuye. Si wacu yaturutse. Bigenza bite? Bigenza bite? Ayiwe, mama, amazi yo kunywa. Amazi. Amazi se noneho turayabura? Mumfashe. Haguruka va muri ayo. Haguruka. Mumfashe amazi we. Hagarara nyine uvuga neza. Reka turebe ko uyu nguyu yamufasha. We mu mutima we. Wumva utuje. Have sinawukuramo. Hariya ruguru muye n'abantu barimo bararya abantu. Ibyo byanyu bimusigaremo. Amazi. Muri iri shyamba se? Amazi. Amazi. Hariya hepfo. None se tuzi utubwire neza. Amazi, Amazi, abantu biteye bite? Amazi niyo nshaka. None se abo bantu batubwiraga bari kurya bimeze bite? N'amazi mufite? Amazi ntayo. Nayo nawe ufite? Ntacyo Ntayo. twagufasha. Nayo. Nta mazi. Amazi we, amazi. None se umva yewe. Oya, mureka agenda, ariko twikomereze nawe ibyo Turere turere. kuduha amakuru. Yari kuduha amakuru se? Urabona atasaze? Uriya yaduha amakuru ki? Iri shyamba ririmo ibintu byinshi biteye ubwoba. Yewe mwa, hagarara. Amakuru yawe. Kumeze gutyo se? Yewe. Nibo bakugize utya? Baba we, hari abandi benshi se bariyo. Bakugize utya se? Yewe. None se waje uturuka hehe? Ye baba we. Ubu murirukanka gutya muri iri shyamba gutya gusa. Noneho waze tukamugendana uyu mwana ko ndeba. Tumujyane aho tugiye turebe. Yego. Noneho ngwino tugendane, sibyo? Humura ntacyo wongera kuba. Sibyo? Ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo. Turi kumwe. Yewe we. We, yusete yaturuka he kandi we? Ewe, ni wowe sha. Ni wowe bya bintu byicaye hariya. Uyu mwana uramuzi se? Umwana We, umuzihe. iri shyamba ririmo ibintu mwa bantu musigeho. Uzi ibintu byari byinshi kano kana. Ayiwe. Yewe murasha, humura ntacyo uri bube. Gusa abantu bamugize ubu ni abantu bamugize utya? Sha, nanjye ni ibintu ntazi. Ibintu biri muri iri shyamba murabizi. Hari ikintu mwigeze muhura muri iri shyamba? Oya. Sigaho. Sigaho ni mu kigo. Turahura. Hari ikintu cyari kano kana. None uyu mwana uramuzi? Uyu mwana ndamuzi. Ndamuzi. Ayiwe. Muri iri shyamba hari ibintu. Njyane muhitanye ngwino nkujyane. Ngwino nkujyane. Mureke mujyane. Uramugeza iwabo? Ndamugeza iwabo, ngwino tugende. Nta Ngwino kibazo tugende. none natwe twikomereze. Iby'iri shyamba ntabwo byoroshye da. Ibintu by'iri shyamba byo nta nubwo wabivamo. Ubu sinzi, ntabwo reka dukomeze turebe. Natwe tugereyo turebe ko tuza kugerayo amahoro. Ariko turagerayo nta kibazo. Bose Ngarambe turamubona. Cyane rwose tugomba kwizera ko turi bumubone. Tumaze kuzunanirwa muri iri shyamba pe. Ya buriya. Dore ngo uriya umwami turamubonye. Wamubonye? Iriya hose. Hariya. Imana ishimwe kuba tumubonye rwose. Ihabwa icyubahiro. Ubu tubonye igisubizo. Ntabwo nabona uko mbivuga kuba umwami tumubonye. Rwose Imana ishimwe. Imana ishimwe tugende. Nyakubahwa mwami, ngira irya cupa ndarizanye. Ubundi wowe uyu ni uwahe? Iyi ni ingabo yanjye. Murarizanye? Ndarizanye rwose. Murakoze. Ubundi wowe ubwami bwanje mise mbuguha. Urakoze cyane. Nimamo. Urakoze kabisa. Kandi icyizere uragifite yuko ejo hawe heza. Yego. Uzayobora. Urange tugiye gufatanya kuyobora ubu bwami. Nuko. Yego. Nibyo. Urakoze. Yego. Nanjye ngiye kuba icyegera cy'umwami bwenge kuyobora iki gihugu. Urakoze cyane. Kabisa urakoze. Umva. Ale, si. Kosa ubu nyakubahwa uri kunyohereza he? Subuyu batagucika bakwereka inzira ahantu hose. Reka tube tugumane, se uri kunyohereza ngo ngeye ko bansize. Nakubyaye. Ntabwo wambyaye nyine ariko na Subuyu bari kugucika dariyo bari kurengura kandi nakubwiye. Subuyu ale hoshi dore. Dore. Egawe bariya cakara cupa aka niko mvuze aka ndebe ni mucyaka akasha soboyo waba mutima wanje nari narabuze sha aka oh yego sha ye aka ndebe ntabona riri kwaka yego sha yego ndi kubonamo wa mukobwa ye ni wowe uko ubu rero ngiye kuyobora isi yose nta muntu n'umwe ubaho uzongera kunyoborana ubwami umuntu wese ndahita mutwigiza ndamuteka hasi. Nyagasani